Nubugome, nubugome. Nubugome. Ntabwo ari umurezi, ntabwo ari umurezi, nta murezi wajya gusenyera umuntu kuriya ngo akore ibintu bimeze kuriya uriya ntabwo ari umurezi. Ntabwo ari umurezi ni umugome. Umuntu ukora ibintu nka biriya yakwigisha icy'abana. Sinzi nuko baroga ahubwo ngo nukubigisha ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri wa gatatu aho byabereye mu isibo y'icyerekezo ni mu mudugudu wa Ntaraga akaba ari mu kagari ka Munanira ya mbere ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda. Nibwo umwarimu kazi witwa Suzana ngo yahagarikiye umwe mu bakarani bagasenya urupangu rwa Senge Imana Sharire akaba asanzwe ari na mutwara sibo muri iyi sibo. Ubwo twahageraga Hasengimana Sharire yavuze ko kugeza kuri ubahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano we ngo kubera yuko mu gihe umuturanyi yazanye abakarani bakaza kumusenyera bene aka kageni ngo nawe amuciye urwaho yamukura kuri iyi si ya Rurema. Mu kandi kashize imvura ihise numvise umwana mbwira ati se ko mbonye ko iribo basenye n'uwo atanze uruhusa rwo gusenya sote zanga bahari mbaguye mbajije abantu bambwira ko ari umudamu twifuza guturanye witwa Suzana. Yabikoranye n'abakozi Suzana musambwe mufite nta kintu mfa nawe kikubyansenyera nta kintu nzi cyatubyansenyera. Ibi ngibi ukibibona babyakiriye ute ku ruhande rwawe ikifuzo cyawe ni iki? Njye nahungabanye si urabona umuntu aje agagusenyera wowe ku manywa izuba riva si ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga ko abo bantu baje bagasenya agakosha basenya no kugica abanyica no kugica abanyica niba abwira umuntu ngo ugiye gusenya hariya agasenya no kugica umuntu bamwica ku buryo bworoshye. Ikibazo dufite yitwaza ngo ni amazi aca hano akanyura mu isambuye ariko niba amazi yahanyura ntabwo aza kumusenyera. Niba namurengereye aha ngaha ni mu nzira nari nubatse ntabwo ari mu isambuye aha ni mu nzira y'abagenzi urabona ko ari mu muryango wanjye. Niba pereseri avuga ko izi kahagera yandagira abantu akunda bwaza musenyere. Usibye kubiba bivugwa na nyiri uru rugo rwa rimbaguwe ngo hifashishijwe amapiki n'abaturage babigarukaho bavuga ko ibingibi byabaye ngo ari ubugome ndengakamere ngo mu gihe Suzana asanzwe ari umwarimu kazi ku kigo cy'amashuri abanza cya Kamuhoza ngo bakababona ko nta murezi wakagombye kugaragaza indangagaciro nk'izi za kinyamanswa. Iyo nyirurugo aza no kutunguka arimo guhinga imbere y'urugo mpamya yuko no kumukubita iyo suka yarimo guhingisha niba ari ipiki yari kubikora pe niyo yakubona uhise muri uyu murima wiwe aragutuka twebwe ibitutsi bye twarabihazi yadututse turabyihorera. Ntabwo ari umurezi, ntabwo ari umurezi, nta murezi wajya gusenyera umuntu kuriya ngo akore ibintu bimeze kuriya uriya ntabwo ari umurezi. Ubwo atari umurezi ni iki kandi umva umwarimu ni umugome? Ntabwo ari umurezi ni umugome. Umuntu ukora ibintu nka biriya yakwigisha icy'abana sinzi nuko baroga ahubwo ngo ni ukubigisha. Ibi bintu nabibonye kare uyu muturanyi bari kumushenyera noneho bari umumeterese yari no kwitotomba havuga ati iyi nzira hazamo amazi kandi aranshenyera ubwo barangije ubwo barashenye hariya barangije baragenda. Twashatse kumenya ukuri ku bivugwa kuri Suzana uyu mwarimu kazi tugiwe turakomanga kubera ko abaturage bavuga ko akimara gukora aya mahano yahise ajya kwifungirana mu nzu ye. Turakomanga araza araturunguruka yirinda kutuvugisha ndetse no gukingura ngo agire icyo dutangariza. Ibi ni byo abaturage bavuze ko nta n'ubusanzwe ngo nta muturage ajya ashaka kumva ngo ahubwo iteka aba yibanira n'amapusi mu rugo rwe dore ko nubwo twakomangaga amapusi yari arimo kuduhemera ku rupangu rw'uyu mwarimu kazi. Nirere Angelique umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Munanira ya mbere watabaye bwangu n'inzego z'umutekano nawe yatubwiye ko uyu mwarimu kazi yari yaravuze ko ngo hari amazi amusenyera aturutse mu baturanyi bakamwizeza ko bazaza gukurikirana iby'iki kibazo ngo ariko ibyo yakoze kuri iyi nshuro bakaba babifata nk'urugomo ndengakamere ariyo mpamvu ngo bigiye gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Iki kibazo rero gishingiye ku mazi, hari amazi nk'uko mubibona hari ntago amazi yigeze ahabwa inzira y'amazi igihe buva abaturage bubaka amazi rero biba ngombwa ko yishakira inzira bikaba ngombwa yuko hari ubwo yinjira mu baturage. Ubwo rero uyu mumetrese witwa Suzana
yadukiriye urugo rwa rw'umuyobozi umutwara sibo wahangaha witwa Sharire atangira kumusenyera amusenyera akoresheje undi muntu yaguriye arangije araza atangira kuhasenya twari tuje rero tuje kugira ngo turebe ikibazo gihari ariko dusanze uwo maitresse adahari nubwo batubwiye ko yinjiye mu nzu ariko ntago yabashije gukingura icyo kimbera ryari rihari ahubwo uwo muturage witwa Suzana yari yahamagaye ku kagari mu gitondo twari twamuhaye gahunda ko tuzaza kuhareba ejo ikibazo gihari cye tukagikemura ukuntu rero yaje gufata umwanzuro wo gusenya ntago tuzi ukuntu yabitekereje ariko nkuko bigaragara ntabwo ariko yagombaga kubigenza ahubwo yagombaga gushaka uburyo inzira y'amazi akomeza wenda yerekeza mu nzira zayo nko muri ruhurura ariko ntabwo ariko byagenze nk'uko bimeze rero ubu ngubu urunguru bibaye kese y'urugomo ubu ngubu n'urugomo ntabwo bigikemukiye aho ngaha ubu ngubu uwahohotewe agomba kujya gutanga ikirego kuri ribu Ibi bibaye mu gihe n'ubusanzwe abaturage bashishikarizwa kutihanira cyangwa se kutagira urugomo nkuru kuko ibikorwa nk'ibi ari ibyaha bihanwa n'amategeko BTN TV mu mudugudu wa Naraga mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi Abagana ikigo nderabuzima cya Ruhango giherereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Munini ngo babangamiye no guhabwa serivisi itanoze kandi itinda ubwo BTN TV yagiraga aho iki kigo nderabuzima cya Ruhango gikorera hari mu masaa sita yasanze umubare munini w'abarwayi bari bategereje guhabwa serivisi abenshi mu Ruhango bazindutse ijoro bakagira kuri iki kigo nderabuzima hagana mu masaa moya bakabanza gutegereza umwanya munini abaganga bibereye mu nama ya mu gitondo abagana na BTN TV batubwiye ko ngo mu byukuri serivisi bahabwa itabanogeye kimaze igihe kirekire cyane kandi urabona mu kuvurwa ntabwo turi buvurwe rwose bamwe baranataha hahageze saa tatu ntabwo badukorera amafishi ese nko murwayi yarinda agahinda kandi yicaye hano ntabwo yapfira hari imiti ibura bakatwohereza ahantu kandi ikabwa bakatwohereza ikabwa tukagenda naho tukayibura kandi twatanze amatike Bakomeza bavuga ko ngo kuba umubare w'abaganga bakora kuri iki kigo nderabuzima ari muto biri mu bituma bahabwa serivisi itanoze babaye bake baje kwipimisha batashye babiri ngo nibatahe nta baganga bahari saba nyine kugira ngo batwongerere abaganga bajye babona ikibazo babaye efetite de noneho narinje kugira ngo nifatishe amaraso nzajye muri tarasiferi mbega ariko uretse ko hari abaganga mbega bakeya badashobora kuba babarangiriza mbega serivisi zabo vuba abarwayi ni benshi abaganga ni bake tukaba dusaba mbega yuko bakongera abaganga mbona hari abaganga bake nk'ese bano bantu bararangiza turasaba abaganga nyine dukeneye abaganga bagomba kuvura abarwayi icyo kibazo mbega gihangayikishije usibye ngo kuba ari bake ariko aniyongeraho ngo no kuba muri iyi minsi ingamba zo kurwanya icyorezo cya covid-19 zakajijwe akaza gahunda yo guma mu karere ngo hari bamwe mu baganga bataba mu karere ka Ruhango bataha mu tundi turere bityo ngo rimwe na rimwe bakabura uko baza mu kazi bagize ikibazo cyo kutaza gukora hano byagenze gute se kuki bataje nyine bafunze bavuga ko ngo bifuza ko leta yakongera umubare w'abaganga ndetse ngo naho iki kigo nderabuzima gikorera hakagurwa dore ko ngari hato gusa n'abaganga benshi nyine bakatugira vuba bakaduha serivisi nziza nimba bafashe amafishi mu gitondo bakaza kuyatanga saa kumi n'imwe gusa urumva biri bugende tugasaba ubuyobozi kuko bahagura noneho bakatwongeramo n'abaganga nicyo turimo dusaba ko bakongera abaganga ushaka kumenya byinshi kuri ibi bibazo bivuga ku kigo nderabuzima cya Ruhango BTN TV yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenza Alphonsine atubwira ko ngo gahunda nshya yatangijwe muri iki kigo nderabuzima yo gukoresha amafishi yasimbuye udukayi ariyo yatumye serivisi zidindira ku kirebana n'umubare muto w'abaganga yemeje ko iki kibazo bakizi ariko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere barimo bakorana na minisiteri y'ubuzima kugira ngo
ngo umubare w'abaganga uzongerwe. Kubirebana nuko ngo abaganga bamara umwanya munini mu nama, nyamara ariko bategerejwe n'abarwayi. Yavuze ko izi nama ziba ari ngombwa ariko bagiye kubagira inama kugira ngo bajye bakoresha igihe gito. Asaba kandi abaturage bagana kino kigo nderabuzima cya Ruhango batahawe serivisi nziza kwihangana. Akanabizeza ko ngo nk'ubuyobozi bagiye kuganiriza iki kigo nderabuzima ngo kugira ngo serivisi zirusheho kunozwa. Ngira ngo abaturage icyo twababwira ni ukubabarira abaganga batabashije kubasobanurira neza, kuko iyi centre de sante ya Ruhango mu minsi ishize hatangiyemo gahunda. Twese turabizi ko umuntu wivuza ku kigo nderabuzima yahabwaga agakayi. Iyo kayi rero uyihaye umurwayi hari igihe ataha akagenda ntabasha kuyibika neza, ndetse anarwara ntibuke kwigarura ngo bagere ngo mu kwezi kwashize yararwaye iki. Gahunda rero yatangiye kuri iki kigo nderabuzima ni gahunda yo kugira ifishi y'umurwayi. Ni ukuvuga ngo umurwayi uje kwivuza ahabwa nimero ya fishi, ifishi ye ikabikwa akajyana ya nimero, hanyuma yagarura ya nimero akabasha guhabwa ya fishi ye, tukabasha kubona umurwayi nk'uko bwagiye bukurikirana n'uko yagiye ahabwa imiti. Rero abaganga hashobora kuba harajemo koko kutakira abarwayi nk'uko byari bisanzwe, ntibabashe kwihuta. Yenda bityo ntibabashije kugisobanurira abagana iki kigo nderabuzima, ariko ndabwira umuyobozi waho ndetse natwe nk'ubuyobozi hagere, kuko ni ikigo nderabuzima cyakira abarwayi benshi hagati ya 70% ku munsi, tubashe kubasobanurira gufatamaro k'iyo gahunda. Hanyuma icyerekeranye n'abaganga nacyo nibyo, kuko ntabwo umubare ugomba kuhaba uhari, ariko tuba turafatanya na minisiteri y'ubuzima kugira ngo tubashe kuhashyira abaganga bakwiye. Abari batuye Muhanga imodoka igiye kubafata y'ikigo nderabuzima, ndetse hariho na babiri batuye Nyanza nayo imodoka yagiye kubafata baza mu kandi ndasaba abaturage kwihangana, bitari meze neza biri bukosoke, kuko turavugana n'ubuyobozi bw'ikigo nderabuzima babashe guhabwa serivisi uko bikwiye. Hirya no hino mu gihugu ibigo nderabuzima biganwa n'abarwayi batandukanye bikaba serivisi y'ibanze. Abasanzwe bafite uburwayi burenze ubushobozi bw'ibigo nderabuzima bagahabwa transfer. Ikigo nderabuzima cya Ruhango ni kimwe mu byakira abarwayi benshi, dore ko cyakira abarenga 100 ku munsi. Iyi ni BTN TV, Ngenzi Mahundu Samson, ndi mu karere ka Ruhango.